nkuko rero nababwiye ko nabateguriye abatumirwa beza uyu munsi tugiye kuganira n'urubyiruko mu ndirimbo gakondo n'imbyino gakondo gakondo yacu umurage w'abanyarwanda tuwukundi mu kiganiro umuco mu iterambere uyu munsi twifuje kuganira kuri ibyo ntimujye kuri nyakira amashusho zanyu mwumve akamaro k'uyu muziki cyangwa se k'izi ndirimbo gakondo n'imbyino gakondo uburyo dukwiriye kuwusigasira ndetse n'uburyo dukwiriye kubikunda rero turi kumwe n'intore urubyiruko rw'abahungu mwumva akamaro ndetse twumve niba ari ngombwa koko dukwiriye gusigasira ibi bintu ntimujye kuri nyakira amashusho zanyu ndi Nyirabahire Marie Constantine reka twakire intore zitangire zitwibwira n'abatindiye rero reka duhe umwanya abatumirwa bacu batwibwire inyabibwa ikaze mu kiganiro murakoze cyane ibambara nyohonga ni mukeshi igitaramo nyamibwa z'umuco ni mwizihira bara nyamibwa z'umuco ibambara nyohonga ni mukeshi igitaramo nyamibwa z'umuco ni mwizihira bareba nyamibwa z'umuco ni ukuri rwose naho njye nari nkomeje rwose ko byaba biryoshye uti nyamibwa z'umuco ati nimwizihirwe rwose babareba ngira ngo murumva injyana iryoheye amatwi ndetse umuhogo mwiza cyane ntacyo mwanganya uru rubyiruko rufite amajwi nk'aya ngewe ndi nkawe udukurikiye tureba rwose numva waduha bya bindi by'uyu munsi muvuga ngo like ariko muduha amashyi mu ngamba muduha amashyi ndetse mukanatuvugiriza impundu murakoze cyane turabashimye natinze rero reka mbahe umwanya batuganirize batubwire imvo n'imvano ndetse n'ibitekerezo byatumye bahitamo kubyina imbyino gakondo mu mwanya wo kujya kubyina izindi mbyino ziri hanze aha ngaha tubona zirahari mukunda kuvuga ngo ni secular music yego nazo simbi ariko barikunze cyane baravuga ngo twebwe tugomba guhitamo imbyino gakondo z'umuco wacu nk'abanyarwanda reka mpere ibumoso atwibwire hanyuma atubwire ibyiyumviro bye byatumye asunikirwa kubyina imbyino gakondo witwa ndi umusore w'imbavu ndende rukara rw'igikundiro ingenzi mu bahungu mbarusha ubuhanga nitwa Kayumba nkaba ndi perezida w'inyamibwa igituma dukunda umuco nta kindi nuko turi abanyarwanda kandi agahugu katagira umuco burya karacika uriya rero bamwe batekereza ko mu muco sinzi ukuntu babifata ariko buriya niba abantu babyina imbyino z'abazungu cyangwa zavuye hanze zikabatunga natwe izi ngizi zishobora gutunga iby'iwacu ni gute iby'iwacu bitagutunga kandi ari naho dufite isoko kuko turi mu Rwanda ni naho bikorerwa dukora ibintu by'abanyarwanda ikindi ni ugukunda umuco nk'uko nka muri kaminuza ni conservation ariko y'ibimera ubu rero ni ukuvuga ngo mba ndi no gukora conservation y'umuco tuba turi gusigasira umuco arakoze cyane Kayumba perezida w'inyamibwa ati niga asoreje ku ijambo rivuga ngo ngiye niga ibintu bya conservation ni ibintu byo kubungabunga ibidukikije noneho arabifata akabisanisha n'uburyo bwo kubungabunga umurage kubungabunga izi mbyino gakondo uvuze akantu keza cyane hanyuma kuvuze ko ubungabunga uyu muco gakondo ni iki cyagusunikiye ndashaka kumenya imvo n'imvano mu mutima wawe byatumye ujya guhitamo izi mbyino gakondo mu mwanya wo guhitamo ibindi bintu bindi murakoze nta nubwo nabigiyemo vuba ko natangiye kwinjira mu bintu bya gakondo cyane 2018 ngiye mu wa 4 segonderi ntangira ndirimba ariko buriya umuco wacu n'ubudasa kabisa n'ubudasa niyo urebye n'amahanga arawukunda dufite ingero z'abazungu benshi cyane baza kwiga umuco wacu n'abadukurikiye barabizi umwami w'ubwongereza yimukwa rukereza rwagiye kumutaramira
urumva kuba bataratekereje umuco w'Uburusiya batekereza umuco w'ahandi ni ukubera ko ibintu dukora ni byiza. Umuco wacu ni mwiza cyane, ni mwiza, n'ababireba birabashimisha. Ukuraho no kuba bishimisha abanyarwanda gusa, ahubwo n'abandi bo hanze birabashimisha. Rero kuba uri aho ngaho uri umunyarwanda ukabona abandi bakora ibintu bigushimisha wowe utabizi, njye nabifashe nk'igisebo. Niyo mpamvu nahise mfata iya mbere nza kwiga umuco. Yego. Arakoze cyane ngo kuba abandi bari gukora ibitajyanye n'umuco nyarwanda uko we abitekereza, abifata nk'igisebo, hanyuma kumva kwiriye kwibanda cyane kubimuranga muri izi ndangagaciro harimo no kukubyina, ahitamo rero kujyana nabyo. Niko atubwiye. Iburyo bwanjye mfite umuhungu ufite umuhogo mwiza cyane, mwahoze mwumva uburyo yahoze azamura indirimbo. Natubwire ni iyihe mvano nawe yatumye wisanga muri ibi bintu? Tubwire byaje bite, byatangiye bite, hanyuma bigufasha iki kuba ubirimo? Murakoze cyane. Amazina nitwa Benjamin. Nk'uko mugenzi wanjye yabivuze ngo agahugu katagira umuco karacika. Abakuru bacu cyangwa abasaza bakuze bazi umuco wa kera bari kugenda babyina bavamo. Ubwo bivuze ko natwe mu minsi izaza nitwe tuzaba tugezweho dushaje. Kugerwaho rero utazi umuco wawe, utazi imvo n'imvano yawe, utazi imbyino gakondo, utazi indirimbo z'igitaramo, urumva ko umuco waba uri gucika n'ubundi. Niyo mpamvu navuze nti nanjye kubera ko nzi ko bari kugenda basaza bavamo, nkwiye kwiga umuco kugira nanjye nzahuraga abana banjye nabo bazakuri bazi umuco nyarwanda, bazi imbyino gakondo, bazi indirimbo nziza, kutugira indirimbo nziza. Ibindi byose yabivuze, njye nicyo cyatumye neza nshaka kujya muri ibi bintu by'umuco gakondo, aho kugira njye mu ndirimbo za sekira cyangwa izindi, mpitamo kujya muri izi ndirimbo mu mbyino gakondo zacu. Urakoze. Urakoze cyane, bisobanuye ngo urabikunda cyane, wabonye ko ari ngombwa ko ugomba kubisigasira. Hanyuma iruhande rwawe hari umuhungu mwiza, nawe natubwire kuba uri muri iri torero Inyamibwa nk'umunyeshuri wiga muri kaminuza, kandi noneho nk'umunyeshuri ubyina muri iri torero, bigufasha iki mu buzima bwawe bwa buri munsi? Hanyuma uratwibwira kandi. Ndi Rwizihirangabo rwa Nkubito. Amazina yanjye ni Manzi Mucyo Serge, nanjye niga muri kaminuza y'u Rwanda ishami rya Nyarugenge. Kuba turi mu muco biduhereza kuba umuryango mugari w'abantu bakunda umuco ndetse bakanawusigasira. Turi ingeri nyinshi, hari abaririmba, hari ababyina, hari n'abakoresha ibikoresho bya gakondo. Ibyo ngibyo twavugamo ingoma, imyirongi, hari inanga. Turi ingeri nyinshi. Buriya utarabana n'abataramye ba gakondo byamugora abonye aho bataramye kwiyumvisha ko ari bo bafite ibyo byishimo. Ibi ngibi biduhereza ibyishimo, kandi uko tugenda dukura niko nayoze mbivuga, tugenda dushaka umuryango tubamo. Ntabwo biba ari byiza ko umuntu yaba wenyine. Rero twebwe twagize amahirwe dusanga twakuranye uwo muco wo gukunda uyu muco n'ubundi. Kandi nk'uko mugenzi wanjye yabivuze, abasaza barimo baragenda babivamo, bakuru bacu. Byajya biba bibabaje mu gihe kiri imbere tugiye nko kuba twasaba umugeni tukabura umusaza ujya kudusabira, tukabura umuntu uvuga amazina y'inka, tukabura wa muntu uzi gutarama bya kinyarwanda, wa muntu watubwira amateka n'ukuntu u Rwanda rwateraga ntiruterwe. Ibyo byose tugasanga uwo muco wose uragiye. Rero kuba twebwe turi hano ntago tuvuze ko abandi ibyo bakurikiye ari bibi, ariko natwe twishimira ko igice cyacu nacyo kitasigaye inyuma cy'umuco wa gakondo, nacyo gifite abagikurikirana, natwe tugikunze cyane. Yego, murakoze cyane. Ugize neza cyane kutubwira uburyo mutasigaye inyuma kandi mwumva mubikunze. Hanyuma impande yawe hari umugenzi wawe, nawe yatwibwira akaduha ishusho y'imbyino gakondo mu ruhando nyamuzika nyarwanda, mu ruhando muzika nyarwanda. Imbyino gakondo tuzisanga ziri kumwe n'izo mbyino za sekira twahoze tuvuga, ndetse n'izindi mbyino zitandukanye. Nabonye haraje n'ibintu byinshi, amafrobeat ari muri izo za sekira, za R&B, ibyo byose n'indimi z'amahanga, ariko ugasanga bisanga bishaka kubyiga iyi gakondo nyarwanda. Kandi gakondo yacu ni umurage wacu, n'umuco wacu. Ku ruhando rwa muzika, ibyo nibyo nge nivugiye, ubona bihagaze biti? Murakoze. Ndi buto bw'intore numva nonge ni ngabo nziza ntana mu gitero ndusha abandi. Amazina ni Rubayita Karida. Ngiye gusubiza ku kibazo rumbajije, ntago dushobora kuvuga ngo dufashe umuco wacu nyarwanda
ntabwo uzigera tuvuge wivanga n'ibyo biva mu mahanga. Ibyiza turabivanga tugafatamo utuntu duke, kuko ntabwo wavuga uti wenda niba kera batarambaraga imyenda twambaye, mfite izi nkindi, mfite n'ibindi nambaye, cyane ntabwo babyambaraga cyangwa se babyambaraga bimeze ukundi. Icyo gihe dushobora kwifashisha ibigezweho tukabishyira mu muco, ariko nanone tukirinda kuwutoba. Warumbajije uti mbona gute umuco nyarwanda cyangwa se imbyino mu ruhando rw'izindi ndirimbo cyangwa se ibindi bivuye hanze. Mbona bigenda ahubwo ubona umuco ugenda ukura, kuko dusigaye tubona nk'abakuru bacu tuvuge b'inyamibwa bakuru, niba bashobora gufata ka Kigali nk'igitaramo cy'inka kimaze kuba mu minsi ishize, bakaba bakuzuza ka Kigali. Umwaka ushize bari bafite inkuru ya 30, ikaba yakuzuza Petit Stade cyangwa se BK Arena. Ni ibintu bigaragaza ko ahubwo umuco nyarwanda ari kugenda uzamuka, ariko nyine bidakuyeho ko tugomba no gufata ibintu tubona byiza ariko bitari butobe umuco tukaba twabishyiramo. Umuco nyarwanda rwose uri kugenda ufata mu rubyiruko kandi ni byiza. Ugize neza cyane, utubwiye ko hari urugero biriho biri kugenda bikura, nubwo utatugaragarije cyane ngo biri ku rwego kangahe kwijana uramutse ushyize kwijanisha, kuko hanze aha uba usanga hari agasigane mu bantu iyo barimo baganira. Bati se uyu muco wacu kubona ukunzwe cyane n'abantu bakuru cyangwa se abashaje, abana ubona bari kwigira muri ibi bya secular music, mwebwe muri kubisigasira murabivugaho iki? Niyo mpamvu nari mbabajije icyo kibazo ngo mumpe isura koko nyiriza niba ibyo bavuga koko ari byo. None binteye kubabaza, mwemeranya cyangwa se muhamanya n'abavuga ko secular music zinjiza amafaranga cyane mu buryo bwo kwiteza imbere kurusha imbyino gakondo? Mugenzi wacu yadusubiza. Ndi Rutana Rugamburuza umubisha mwakoze kwitawara rutinya urugamba nka bicongo rikaraga bisha kundekwe. Amazina ni Emmanuel. Urakoze ku kibazo mbajije. Urebye ubu ngubu cyangwa nko mu gihe cyashize, koko imbyino indirimbo z'ibisekiro zinjizaga amafaranga menshi kuruta izindi zacu za gakondo. Niyo mpamvu hari abantu bafashe iya mbere baravuga ati reka dukuze na gakondo yacu, ariho dutangiye kubona ibitaramo biri byuzuza arena bakira cy'inkuru ya 30, bakaza hano ka Kigali bagatarama bakuzuza hano ka Kigali, ukabona ko ari ibintu byiza. Mu gihe ari igitaramo cya sekira gishobora kuba hano ka Kigali ugasanga tente nta nubwo yuzuye. Urabona ko nyine muri iki gihe umuco uri gukura, nyine natwe tubirimo turi kugenda dushishikariza na bagenzi bacu, niyo yabazi niyo sekira ariko na gakondo akayimenya. Nicyo turi gukora nyine kugira ngo dufashe n'abandi wenda bari muri uwo mujyo wa sekira kuba wenda yabimenya, nabyo ni byiza, ariko na gakondo akayimenya. Ibyo byafasha gusigasira umuco, ndetse urumva banabikunda bajya baza no kureba n'ibyo bitaramo n'amafaranga akiyongera. Murakoze. Arakoze cyane. Ati uyu munsi wa none mu ruhando muzika nyarwanda tubona ko gakondo hari aho imaze kugera mu rwego rwo kwiteza imbere no kubona amafaranga cyane kuruta izi ndirimbo za secular. Perezida w'inyamibwa, ndashaka kugira ngo umbwire udufashe ndetse no kumenyesha abadukurikiye ni yihe migabo n'imigambi mufite mu rwego rwo kuzamura kurushaho itorero ryanyu ry'inyamibwa, by'umwihariko ishami rya Nyarugenge nk'uko muri inyamibwa za kaminuza. Ni iyihe migabo n'imigambi mufite kugira ngo murusheho kwagura cyangwa se no gusakaza? Ni ukuvuga ngo niba mubungabunga byanga bikunda mugomba no kumenyekanisha no kwigisha kugira ngo abantu bamenye ibyo mukora ndetse n'urubyiruko rurusheho kumenya. Tubwire imigabo n'imigambi mufite nka perezida w'inyamibwa nyine. Murakoze. Imigabo n'imigambi ihari nta yindi uretse kwagura imbibi. Nk'ubu ngubu urebye nk'ubu ngubu aho tugeze ubu ntabwo ariko twatangiye dukora turi abanyeshuri gusa, biza gutera imbere, ikigo kirabimenya kibiha umugisha, kandi ikintu umuntu umubyeyi ahaye umugisha kirakura. Burya umugisha w'umubyeyi ni ikindi kindi. Twagura imbibi hajyamo n'abantu bo hanze gusa, kuko izina rishaje ni izina rikuru rifite ibigwi, ubuyobozi bwanze ko turihindura. Ariko buriya tugiye hanze, kuko twakoze ikintu kinini, ni ukuvuga ngo
hajemo n'abandi bavuye hanze, hazamo abandi batwigisha umuco bakuru kuri twebwe, hazamo abantu bazi umuco by'indani, n'abandi biga mu yandi makaminuza ku buryo bajya baza kwitoreza iwacu. Noneho dukora itorero ryitwa inkumburwa z'Ubwanacyambwe. Wenda niba bajya no kuri Instagram barabibona. Ni ukuvuga iyo tugiye hanze tuvuye mu kigo niko twitwa. Ni itorero rinini, ni ukuvuga turi kwagura imbibi tukigisha n'abandi umuco, abandi banyarwanda n'abanyarwandakazi bari hano hanze bakaza kwiga umuco. Si ibyo byonyine, n'abafite abana nabo bajya babazana tukiga, abana bakiri bato umwana agakurira mu muco. Kandi nunganiye bagenzi banjye ibyo bari babajije ko kare, uyu muco uri gukura, umuco wacu uri kuzamo umugati, nika mbivuge muri ubwo buryo uri kuzamo umugati cyane. Tujya tubona abahanzi ba Ruti Joel baririmba injyana gakondo, ubona ko bifite ahantu byamufashe bikamutunga, bigatunga umuryango we n'abazamukomokaho, bagashobora kuba intore Masamba, abantu batangiye umuco. Noneho ba Cecile Kayirebwa birabatunga. Iyo buri ikintu wagiye mu gikunze, n'abaririmbyi ba Sekira, iyo udashyizemo imbaraga nta hantu ugera. No muri gakondo nuko, iyo ugiye muri gakondo ntushyiremo imbaraga ukayijyamo nk'umuhango cyangwa sinzi, atari nta mbaraga ubishyizemo, ntabwo bishobora kuza. Ariko iyo ubigiyemo ugafata iyo mpano yawe ukashyiramo imbaraga na discipline, ibyo bintu biragutunga cyane. Rero imigabo n'imigambi ni ukwagura ku buryo nko muri 2050 urubyiruko rwinshi cyane, ku buryo umuco nyarwanda uzaba wakuze kuva niba turi kuri 20% ubu ukagera kuri 90%. Ugize neza cyane, mufite umugambi mwiza kandi rwose navuga ngo Imana y'u Rwanda ikomeze ibatera ingabo mu bitugu kugira ngo ibyo byifuzo mufite bizagerweho. Mwabwira iki nk'inama urubyiruko rw'abahungu? Hari ururi ku mashuri nk'uko muri ku mashuri, ndetse hari n'urutari ku mashuri. Uyu munsi rushobora kuba ruhuze mu bindi bintu, rutazi ko aha hantu hashobora kuba hari umugati nk'uko perezida wanyu abitubwiye. Ni iyihe nama mwatanga? Murakoze cyane. Inama nagira urubyiruko cyangwa abasore tungana cyangwa n'abo nduta n'abandutaho gato ariko batari mu muco, ibi bintu babikunde, niba bikunda nabyo bizabakunda. Ngira ngo barabibona cyane, ubukwe busirimutse, ubukwe bumeze neza, buba bufite itorero, buba bufite bande iririmba gakondo, buba bufite amazina y'inka, buba bufite abavuzi b'inanga. Muri makeya abantu b'abasirimu, ibi bintu nyine babikunde, birimo umugati pe. Kandi nk'uko babivuze, bagenda babibona ingero zigiye zitandukanye, ibitaramo bigenda biba, byaba iby'inyamibwa, iby'inganzo, yaba indirarugamba y'ishyaka ry'intore cyangwa ibihame, barabibona ko baraza muri sare, yaba muri arena cyangwa hano muri Kankigali, bakuzuza Kankigali ari gakondo gusa. Kandi kuyuzuza gutyo ntabwo ari uko bazira ubuntu cyangwa ngo bakuremo ubuntu, birimo amafaranga. Rero babikunde, niba bikunda nabyo bizabakunda kandi birimo amafaranga pe. Kugeza ubwo ngewe niga conservation nanjye, kugeza ubwo ngewe nshobora wenda no kurangiza, singe no muri Parteniga gahita nkomeza ibintu by'umuco kandi bikantunga kurusha uko ibintu nize byari kuzantunga. Urakoze. Ngira ngo mwumvishe impanuro z'aba bahungu rwose beza, ariko ntago mbarekura ntyo rwose. Mwumvishe ko bafite imihogo myiza ndetse bacinya n'akadiho, buriya dufite umwanya munini. Ntago mbarekura batagize akantu runaka batubwira. Wowe udukurikiye urumva ko gakondo yacu, umurage wacu, umuco wacu ni ibintu byiza bisaba kubikunda. Kubikunda banza wikunde kuko ni ibyacu, turi Abanyarwanda. Nubikunda umutima wawe ukajyamo neza, uzaza bakwigisha cyangwa se ujye n'ahandi. Ushobora kutaza muri izi nyamibwa ariko ukawajya ahandi babyina indirimbo za gakondo, ugakurana uwo muco, kuko niyo bari hariya bari kwiga usanga hari n'ibindi bintu biga bijyanye n'indangagaciro, harimo izo gukunda igihugu, harimo iy'umurimo, hari ubwo bumwe. Ibyo byose niho babyigira. Dufite uburyo twigaga kera turi Abanyarwanda tutarabona amashuri aya twiga. Rero aya matorero niyo twigiragamo izi ndangagaciro zose zituranga, ubwo bumenyi bwose bwo kubaho. Rero Mwuka Byarama ntabwo ari ugukora publicité cyangwa se kumenyekanisha bikabije. Nta n'umwe utabona ubwiza ngo wambaye kirezi ntamenye uko cyeze. Ngira ngo
hari akantu mwibagiwe kutubwira kandi uyu munsi muri kwishima intore muherutse gushyirwa mu bintu ntazi byari byo mu rwego rw'isi. Perezida tubwira ibyo bintu utubwire n'uburyo mwakiriye iyo nkuru. Erega nibyo nahereye mbabwira kare nuko n'ubundi bijya ucika bica amarenga. Nabivuzeho kandi navuga nti umuco wacu ntukunzwe n'abanyarwanda gusa, ukunzwe ahubwo n'isi yose n'abanyamahanga. Hari indirimbo twaririmbye mu kanya kashize ivuga ngo imbyino gakondo umwimerere nyarwanda zibereye ijisho zigakundwa n'amahanga zikizihira abareba, gakondo yacu ni nziza cyane. Rero mutangiba mutatwiba abantu tubakurikiye mutatwiba musubiremo ako kantu. imbyino gakondo umwimerere nyarwanda zibereye ijisho zigakundwa n'amahanga zikizira bareba, gakondo yacu nyamara twifitiye sintore ni nziza cyane. Gakondo yacu twazageze ejo twatarama tukageze ejo urumva. Hanyuma rero nabo baricaye bariya bakuru barareba baravuga ati ibintu ni byiza, bikurikije na effort cyangwa imbaraga abantu benshi bashyizemo, yaba bakuru ba Masamba n'abandi kugira ngo basigasire uyu muco, baranawerekana mu mahanga kuko bajya bagira amafesipade bakajyayo bakerekana umuco. Buriya ntabwo babimenya bigumye aha gusa. Tujya kumva twumva ngo inkuru nziza idusanga mu Rwanda, umuco wacu intore zashyizwe mu murage w'isi udafatika. Kuba hari umurage w'isi udafatika hari ababifashe nyine ngo ni ibintu by'amafutifuti, ntabwo ari byo. Hari imirage y'isi ifatika, tuvuge nka mize cyangwa se igishura cyo kuvuga ngo kino ni igishura Yesu yambaraga, ibyo ni ibintu bifatika. Aya mashyamba na Nyungwe ngira ngo iri mu murage w'isi. Hanyuma umurage w'isi udafatika ni ibyo by'umuco udashobora gufata n'intoki. Rero washyizwe mu murage w'isi ni ukuvuga ngo ahubwo se hari icyiza wakwirata ntiyakwirata ubutore. Iyo nkuru yaradushimishije cyane kumva. Buriya ntabwo nzi neza muri iyi minsi nubwo abantu baturwanya n'ibihe turimo, ariko hari aho tugera nyine ku buryo batabona aho bakura inota, batabona aho badukubita inkoni. Ahantu hose twikinze cyane twabanze. Ndabakunze cyane muri intore kandi muri kwa kubyina kwacu muri ya matorero yacu twakuze tuzamukamo. Iyo dusubiye mu mateka y'abakurambere bacu, nuko twigaga tugakura bitewe n'urwego turimo. Nabyita ngo yari amashuri y'ikigero cyacu. Niho twigaga kuba intwari z'igihugu, niho twigaga kuba inyangamugayo z'igihugu, niho twigaga kuba abatabazi b'igihugu, ndetse nuko kubyina nuko gutarama kose ibwami, kuba intore muri makeya. Rero biranezeza iyo mufite n'ibyo bitekerezo ngo turadadiye, ngo turakinza ahantu hose. Muri abasore beza rero mugende mukomeze mudadire kandi mu nguni zose, hanyuma murangwe n'umuco w'abanyarwanda. Ntimute umuco ngo musabire cyangwa se mukoyore ibyaduka, kuko ntaho byatugeze. Utamenye yava ntamenye yajya. Kandi ni mwebwe bayobozi b'igihugu cyacu bezo hazaza, ni mwe rero mukwiriye kucyubaka kikubakika. Ni mwe ba perezida, ni mwe ba ministers, ni mwebwe bayobozi b'imiryango, ni mwebwe mugomba rero kuba mufite izo ndangagaciro, atari ukubyina gusa. Yego, mutaramazwe n'izo mogi, mutaramazwe n'ibyo byangiza ubwonko, mutaramazwe n'ibyo bintu bidafututse, mufite umutima w'umunyarwanda, umutima wo gukunda igihugu, umutima wo gukunda umunyarwanda. Yego, ibyo nibyo tubifuzaho. Hanyuma nabifuriza ishya n'ihirwe mu mirimo yanyu ya buri munsi, kandi nkababwira ngo muzajye mwiga neza mutsinde Ruhanga cyangwa se Imana y'u Rwanda ikomeze baragire. Murakoze cyane. Ntabwo nabasezera nk'abana banjye, ni ukuri pe ndabaruta.
ntabwo twava mu ngamba gutya kandi twanejeje abadukurikiye kandi muri n'intore twahoze tuvuga n'ibyiza by'intore oya ntabwo mwagendana ngaho ni mutunezeze. iyo manzi we manzi nawe ntukababare yehe manzi nawe ye ku murindi wa byumba niho yambariye yahakuye umudende w'ubuhizi asakara n'inkubito nkarya zina rye iyo manzi we manzi nawe ntukaba manzi nawe ntukababare uru Rwanda n'urwacu ko turi batatu maze uwa kane naza kuturogoya aramenye ko tuzamuvira windi mwe iyo manzi we manzi nawe ntukababare ye manzi nawe ntukababare. urakoze cyane. murakoze cyane ngo wakane naza muri tonde ngira ngo mwabyumviye ukuntu abahungu bacu ndetse n'abakobwa bacu bafite mu mutima wabo gukunda cyane umuco wacu w'abanyarwanda by'umwihariko imbyino gakondo kandi mu matorero bigiramo ibintu byinshi byuzuyemo izindangagaciro twahoze tuvuga harimo gukunda igihugu harimo ubumwe harimo gupfura harimo gukunda umurimo n'ibi nabyo no gukunda umurimo kwishyira hamwe nk'urubyiruko bakavuga ngo tugiye kubyina kandi tubabyina imbyino gakondo niturangiza kandi binadutungira ubuzima bwacu bwa buri munsi bisibe no kuba ugusigasira umuco ahubwo binadutungira ubuzima. Ntekereza ko wowe wese udukurikiye no kuri umuco wacu ni mwiza. Umuco wacu ni mwiza uzira ico uzemo ibintu byinshi byiza usibye kubyina ngira ngo uramutse urebye indangagaciro zose zitugize ariko uziko zisa n'amategeko y'Imana. None si yo tuvuga ngo kirazira kusambana, kirazira kwica, kirazira kwiba, kirazira kwangiza ibyo usanze nshobora kubivanga ariko ni ukuvuga ngo ibyo byose nk'amategeko y'Imana nk'uko abitubuza niyo tugiye mu ndangagaciro zacu nk'abanyarwanda dusanga ari icyiza ari uguharanira icyiza tukanga ikibi. Kirazira ikibi cyose aho kiva kikagera, kirazira kugambanira igihugu, kirazira kugira umutima mubi, kirazira kwigira ikigomeke, kirazira kutagira indangagaciro z'umunyarwanda umunyarwanda, kirazira kutaba inyangamugayo, kirazira kwifata uko udakwiriye kwifata. Umunyarwanda agira uko avuga, umunyarwanda agira uko agenda, agira uko areba, agira uko aseka, agira ku buryo umunyarwanda nyine atandukanye n'umukongomani, atandukanye n'umurundi, atandukanye n'uwo ari we wese, hari ikintu kimuranga. Rero ntagumye kwizimba mu magambo, reka dukunde umuco wacu, reka dukunde imbyino gakondo, ni umurage wacu kandi hari aho byadukura, hari aho byatugeza. Ndi Nyirabahire Marie Constantine nadusoreje ikiganiro cyacu umuco mu iterambere. Murakoze.